nkuko rero nari nabibararikiye kuri plateau yacu turagaruka tutakiri twenyine ahubwo turi kumwe n'umutumirwa wacu afande karibu murakoze cyane yego ngira ngo nubwo twahoze tukuvuga nubwo bwose zoom idashobora guhita ireba neza ariko amazina ni yayandi basanzwe bumva mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye kuri comment cyangwa se ku busobanuro byabereye mu muhanda byabaye hirya no hino mu gihugu ni mwebwe mubivugaho byumvikana ko nk'umuvugizi w'uru rwego CSP René Irere uribuze kudufasha no kugira ngo dusobanukirwe byinshi abantu bashobora kuba bari kwibaza mu minsi yashize twabonye polisi y'u Rwanda iri mu nteko ishinga amategeko yagiye gutanga bisa n'isura cyangwa se uko imibare igaragaza impanuka zo mu muhanda mu myaka itatu ishize ni ukuvuga kuva muri 2020 kugera muri 2021 2022 iri kurangira bigaragaza yuko mu mpanuka hapfiriyemo abantu bagera ku 173 niba nibeshye kuri abo barenga ariko ni hafi 2000 ndetse iyo urebye kuva mu mwaka umwe ujya mu wundi ubona ko hari ubwiyongere nubwo hagati ya 2021 na 2022 hatiyongereye abantu benshi ariko byanga bikunda peak irazamuka mwebwe nk'abantu bari muri iyi domaine y'umutekano mu muhanda isura y'umutekano mu muhanda n'impanuka twavuga kwihagaze ite murakoze Pierre Chanel banze mbashimire ko mwaduhaye ikaze nyine muri studio za ISIBO TV nkabana nashimira aba duteze amatwi kugira ngo dushobore gusangira ayo makuru nubwo bwose hari ayo bagenda basoma mu bitangazamakuru bitandukanye cyangwa se bumva no ku maradiyo uko wari utangiye ubivuga nibyo abayobozi ba polisi babonanye na n'umutwe wa sena kugira ngo babaheza update cyangwa se barebere hamwe n'ingamba zafatwa mu rwego rwo kugira ngo impanuka zigabanuke nubwo bwose izo ngamba zo nka polisi bizisanganywe zihoramo ubundi iyo tuvuga impanuka zo mu muhanda tuzishyira muri kategori eshatu nako enye ndumva aribwo byasobanuka neza hari impanuka tuvuga ko zangiza umutungo izo ni za zindi hahandi ibinyabiziga bishobora guhura bigakoranaho bigakubana retroviseur ikaba yameneka cyangwa se itara rikaba ryameneka urugi rukaba rwahombana ariko ntibigere ku buzima bw'umuntu ntihagire urugingo rukomereka ntihagire ikintu icyo ari cyo cyose cyangirika ku mubiri w'umuntu izo ngizo ni izitwara umutungo ni izangiza umutungo iyo ni kategori ya mbere ya kabiri ni ya yindi noneho imodoka zishobora kugongana cyangwa se imodoka ikagongana na moto cyangwa se moto ikagongana ikagonga umuntu cyangwa se moto ikagongana n'igare ariko bikarenga iyo mitungo gusa bikagera ku mubiri w'umuntu akaba yakomereka byoroheje akaba bya bikomere cyangwa se yamvune yoroheje ashobora kujyana kuri centre de santé cyangwa se ku kigo nderabuzima bitabaye ngombwa ko ajya mu bitaro bakamupfuka cyangwa se bakamukorera duke twihutirwa agataha akajya mu rugo iyo ngiyo tuvuga ko yoroheje indi kategori ya gatatu ni impanuka zikomeye impanuka zikomeye ni izo ngizo ziva ku mutungo zikagera ku mubiri w'umuntu cyangwa se ku buzima bw'umuntu ariko noneho akaba yakomereka zikamuzahaza akaba yabura urugingo cyangwa se akavunika nk'umugongo akajya mu bitaro akaba yatindamo igihe kinini rimwe na rimwe bikaba byanamuviramo urupfu izo ngizo tuzita ko zikomeye noneho hakaba rero n'izitwara ubuzima bw'abantu iyo rero witegereje nk'uko wambajije ishusho
uko ihagaze ashize igihe kinini ziriya kategori za mbere zihariye nka 90 hagati ya 95 na 97 ku ijana no kuvuga ngo izitwara umutungo binyabiziga ubwabyo bikangirika ndetse na ziriya zikora ku buzima bw'umuntu akaba yakomereka ariko akajya muri centre de santé ku buryo budakabije agataha usanga rero biri muri orange 90 na kangahe ku ijana impanuka zikomeye nizitwara ubuzima bw'abantu niyo janisha risigaye hafi ubwo ni munsi y'icumi ku ijana ni munsi y'icumi munsi ya gatanu bya bikabije kwa gatanu ni ibintu bimaze imyaka myinshi biranajyana n'imibare yagaragazaga yuko I Kigali ariho habera impanuka nyinshi ugereranyije dufashe zose muri rusange ariko ugasanga izica abantu izi Kigali zica bake ibigereranyije n'izibera nibyo rwose ibyo uvuga ni ukuri kubera yuko izi Kigali zisho kuba nyinshi kubera ko haba traffic nini bari muri n'ibinyabiziga hakabaho gukubana no kugira ute iyabaye registered yose nk'impanuka si ngombwa ko ibihitana umuntu nibyo I Kigali niho tubona ubwinshi bw'impanuka birumvikana kubera n'ubwinshi bw'ibinyabiziga nyine bihagenda kubera kubera ibibazo biri bisa naho biri muri transport muri rusange dukoresha umuntu ari yaranje asa n'uwirwanaho ku buryo ubonye amafaranga yo kugura igara rigura ubonye amafaranga yo kugura ya moto yigura n'akamodoka ushoboye kukageraho akaba yakagura kugira ngo ashobore gufasha umuryango we haba kujya ku kazi haba kujyana umwana ku ishuri cyangwa se umurwayi kwa muganga bigatuma rero ibinyabiziga ubwabyo bigenda byiyongera umunsi ku wundi ariko hari n'ikindi cy'uko abantu baba nko mu giturage yabonye ubushobozi batekereza yuko mu mujyi ariho hari amafaranga batekereza ko mu mujyi ariho hari amafaranga ndetse bamwe bakanahana amakuru n'abaha batanze kubabwira bati twebwe tumeze neza kuko iyo asubiye mu giturage uwahamutanze abona anakeye wenda yagiye akabona yabaye akayobe akavuga ati koko ashobora kuba hari amafaranga akaba rero yagurisha ariko aranahari ego arahari ariko hari niyo ntuza nyine yo gukururana umwe wamutanze agakurura mugenzi we akaba yagurisha itungo kugira ngo abashe kugera muri Kigali bityo nawe ashake nyine ayo mafaranga bitandukanye nyine n'ahandi ubwo navugaga yuko na activite ari nyinshi buriya tuba tuzi iminsi muri Kigali haba hari umuvundo kurusha indi minsi kubera ko abantu baba baje kurangura hari abaza kurangura hari n'abatumiza ibicuruzwa hanze depo nyinshi ziba ziri I Kigali bakabona kubidistribuwa nyuma ariko Kigali ni nk'ayo senta niya serivisi zitandukanye za minisiteri niho ziri umuturage aviyongiye akavuga ati oya ngomba kujya I Kigali nkabonana n'umuyobozi kanaka igihe nzamwicaye imbere niho ikibazo cyanjye kizakemuka niyo serivisi zaba ziri decentralize ugasanga rero ahantu muri Kigali hari urujya n'uruza abashyitsi cyangwa se n'abo banyarwanda nyine abaje gutembera abaje gusura famiye abaje gushaka izo serivisi nibyo byose nibyo bituma akenshi impanuka nako yego impanuka ziba nyinshi ariko mu by'ukuri atari zazi zi muri kategori zikomeye cyangwa se zitwara ubuzima tugarutse kuri iriya mibare trésor yakomojeho y'impanuka zabaye muri kiriya gihe iyo mukozi isuzuma nka polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda mubona ni iki kiza ku isonga mu gutera ziriya mpanuka impamvu ziratandukanye impamvu ni nyinshi ariko iyo turebye cyane cyane dusanga ubundi hari impamvu nk'eshatu zishobora gutera impanuka hari iziturutse ku mushoferi yego ubwe
utwaye ikinyabiziga ni nka manque de vigilance cyangwa se akaba atarizi ni imodoka ni ibintu bitandukanye nko ku mushoferi yashobora kuba hari ubumenyi bukeya cyane cyane ko hari nabo tujya dufata batwara ibinyabiziga nta na permis bagira cyangwa se akaba yatwara ikamyo afite kategorie y'ivatire ibyo ngibyo birashoboka ko ariko yaba afite permis ariko ataramenyera umuhanda experience cyane cyane ko ikigaragara nuko abantu biga gutwara ibinyabiziga bigira kubona permis yego ntabwo mu byukuri ashishikajwe n'ubumenyi nyabwo yigira bya bibazo azi ko azabazwa na nyuma yaho yamara kubona permis akumva yageze yajya ntabe yasubira inyuma ngo yongere yihugure nk'urugero dufashe aho izi kamera zo mu muhanda zagiriye zaziye usanga mu byukuri abantu hari icyo bihuguyeho gusoma ibyapa kera abantu bagendaga nta byapa bari akabaza umuhanda gusa azi za feruje ariko kuvuga ngo aramenya yuko agomba kugendera muri 40 cyangwa muri 60 cyangwa muri 80 bitangiye vuba kandi mu byukuri muri ayo mashuri yigisha gutwara ibinyabiziga ibyo byapa barabyigisha ariko rero uburyo nyine biga nabwo burakemangwa ikindi ni ibintu bijyanye n'uburangare abashoferi barangarira telefone cyane kwaba kugenda yivugiraho kwaba kugenda yandika za message kwaba gusoma izo message ubu ngubu bashobora no gushakisha imihanda bagendeye kuri GPS hari n'abakora agisida wabaza ati ariko byagenze bite bakakubwira ati kubera iki kubera ko ibitekerezo birahanze ntabwo byari biri mu muhanda rimwe na rimwe rero ugasanga binaterwa n'uko tuva mu rugo umuntu ava mu rugo akagenda atigeze ategura urugendo ni nawo ubona umuntu yari ari muri iyi nzira ajya kubona ukabona akasegi ku buryo butunguranye rimwe na rimwe akaba yanagonga ntabwo abantu bategura urugendo cyangwa se agatuma n'uw'inyuma aba destabilize yego gutegura urugendo rero ni ikintu cy'ingenzi cyane cyane iyo ukoresha umuhanda kuko ugomba gutekereza imihanda uri buze gucamo na gahunda uri bujyemo kugira ngo utaza kugira ibyo wangiza izo ni impamvu zimwe ziturutse wenda nko ku mushoferi ariko hari n'impamvu ziturutse ku kinyabiziga tubwizanyije ukuri ibinyabiziga byinshi byo mu Rwanda birakuze yego hari ibyo usanga bimaze imyaka 30 25 ariko uretse n'ibyo byo gukura no kuba bimaze imyaka myinshi ariko n'uburyo tubikoreshamo ndavuga entretien cyangwa maintenance nabwo ni ibintu bitoroshye hashyizweho uburyo bwo gufasha abatunze ibyo binyabiziga kubisuzumisha ariko ababyitabira kugeza kuri uyu munota ni ijanisha riri hasi hari n'ababizana hanyuma twamara kubona amakosa cyangwa se ibyo bigomba gukoreshwa aho kugira ngo bijye mu igaraje bikongera bigasubira mu muhanda impamvu rero nk'izo ngizo nazo zishobora gutera impanuka tutirengagije n'imiterere y'imihanda yacu igihugu cyacu ni cy'imisozi 1000 yego muvuga ibya nabonaga ku makuru bavuga ibya byo muri Buranga ni ahantu hari imisozi ihanamye amakorosi akomeye bityo ibyo nabyo bishobora gutuma igihe umushoferi atitwararitse ageze ahantu nk'aho ngaho nabyo bishobora guteza impanuka yego ni ibintu twakomeje kureba mu minsi ishize birasa naho polisi ikorera mu muhanda mwashyizemo imbaraga nyinshi ejo bundi twabonye muri mu mukwabu wo gukora wo gufata control technique si n'umukwabu ntekereza ko n'ubu ngubu barazisaba ni ibikorwa byahoragaho ariko bivuze ngo mwabonye hari ikintu gishya mushobora kuba mwarabonye muri iki gihe gisa naho
mwashyiragamo imiyaga dukoresha imvugo zo muri iki gihe ubu nta miyaga mu gishyira cyangwa ni ya vigilance n'ubundi yo mu minsi mikuru ahari hari ikintu cyatumye polisi ishyiramo imbaraga wenda niba mwarabonye koko impanuka ziri zitangiye kukabya ese biraterwa nuko turi kwegereza iminsi mikuru y'impera z'umwaka ko nabyo hari uburyo bitera urujya n'uruza abantu bavuga bati turategura kujya hanaha bihagaze gute biriya ni ibikorwa mu by'ukuri twari dusanzwe dukora kugenzura ibyangombwa by'ibinyabiziga cyangwa se n'ibyangombwa by'umushoferi ku giti cye ariko buriya turabanza twigisha hari ibintu byari bimaze iminsi bivugwa cyane cyane ku modoka zitwara abantu ku buryo bwa rusange ndetse bimwe na bimwe ukanabibonera inyuma ugasanga parabrise yarashwanyaguritse ariko nyiri icyo kinyabiziga ntashaka kuyisimbuza nta kibazo arumva nta kibazo kandi muri iki gihe cy'imvura ziko parabrise uruhare rwa parabrise muraruzi si ibyo gusa imodoka zitwara abana ku ishuri ukavuga batari ko kuki imodoka ishaje bayitwaramo abana iyo babona imodoka itangiye gucika intege bayerekeza ku kigo cy'amashuri kugira ngo izajye itwara bahita basiga akarange k'umuhondo nk'aho atari abana si izo gusa hari n'izindi modoka zitwara ibyasigaye mu midugudu mu ngo z'abantu zishinzwe isuku nazo wazitegereza gutyo ubwazo ukabona isura yazo iteye amakenga irahita ikubwira iti cekinga neza tujyaho rero twigisha baba ibigo by'amashuri ariko tubwira n'ababyeyi tuti niba ikigo runaka gifite imodoka ishaje nta mpamvu yuko abana mwabashyira muri risiki byiza ni uko nk'inama y'ababyeyi mwakwemeza muti imodoka nimutayihindura abana turabimura tubajyane ku kindi kigo ariko uko iminsi yagendaga niko wabonaga bamwe na bamwe ntacyo bitayeho noneho turavuga tuti reka tubishyire mu bikorwa tubigire seriye kuko igihe cyo kwigisha twebwe tubafashe kuko ntabwo twakomeza ngo tureberere cyangwa se dukomeze twigishe ibyiza ni uko twagaragaza ikibazo abakosora bagakosora icyagaragaye kandi ni uko mu modoka nka 50 twagiye twifatira tukaziherekeza muri kiriya kigo usanga nk'ebyiri zonyine arizo ziciyemo bivuze rero yuko by'ukuri bene zo babaga bazi ko zifite ibibazo ariko bagakomeza bagahatiriza bakaranga ntabwo nabyita kurangara cyane harimo ikintu cyo gukunda n'amafaranga cyane kuba greedy cyane situko abatwara ziriya modoka abenshi baba ari abashoferi bari mu biraka ntabwo aba ari we ufite inshingano zo kujyana imodoka muri kwishyura kwa barakira nyirayo abwira nyirayo narabibonye bamwe mu bisobanuraga bavuga bati ngiye nabwiye nyiri imodoka ariko nta kintu ashaka kubikoraho kandi arambwira ati mu gitondo byukujye gufata abagenzi ibyo ni byo rwose kuko n'abashoferi barabitwibwiriye bati ubibwira boss akakubwira ngo niba udashoboye akazi zana urufunguzo tugahundi ati kubera udashaka kugatakaza ugakomeza ugahatiriza ugatwara icyo kinyabiziga kidafite kontrole tekinike ariko bakiyibagiza ko nabo ubwabo bari gushyira ubuzima bwabo mu kaga kubera ko niba utwaye icyo kinyabiziga kigacomoka rotire cyangwa se kikabura feri nawe kiramuhita afande reka ndebe hari umuntu wabajije ikibazo biribuze no gutuma wenda tujya ku bigendanye n'ingingo wari uvuze ko gahunda ya mbere ari ukubanza mukigisha hari uwanyuze mu gikari arabaza ati kuki bakunze guhisha kamera aho abantu batazireba ngo nko mu bihuru baba bagamije kurinda umutekano wo mu muhanda cyangwa ni uguca amafaranga abantu bahanyuze kugira ngo wenda kamera nyine imufotore atarabizi n'iki noneho bigendane n'izi kamera uburyo zikora nabonye musigaye mufite n'imodoka nazo zirimo kamera umuntu hari ubwo sisiteme iba itameze neza itarisipondinga neza twarabibonye nko mu minsi ishize twigeze kubivugaho ko